kugenda Aroziya. Uyu munsi rero muri iyi saha tugiye kwiga isomo ryacu ry'Ikinyarwanda. Mu isomo ry'Ikinyarwanda ni murikunda? Yego. Rero abanyeshuri beza, ninde wanyibutsa inyajwi ize? Ninde wakwibutsa? Yego Thierry, ntabwo tugusubize. Inyajwi a. Waza ukayikwandikira ku kibaho? Yego. Bintu yitwarikire. Kwandikira inyajwi a. Andika inyajwi a yo mu nyuguti ntoya. Siyera wakoze cyane mu mpamashyi. Hanyuma manuka
ndazamura akarongo gatoya ngatambike mpite manura petere mu karongo gatoya ko mu ikayi yanjye ninoza mukono mwabibonye noneho tugiye gufatanya kwandika inyajwi i nkuru y'umukono mu kirere dukoresheje urutoki turazamura akarongo gato dutambike tumanura duhite tuyata tujyana ibumoso mu karongo gatoya twongere dusubiremo turazamura akarongo gato dutambikira iburyo tumanure duhete tujyana ibumoso mwabibonye ninde noneho waje akatwandikira inyajwi i nkuru y'umukono ku kibaho ninde ugiye kuza kuyitwandikira ninde banguka cyiza banguka utwandikire inyajwi i tori ngaho ngaho utwandikire inyajwi i nkuru y'umukono gerageza yego arabikoze cyane mumva amashyi arabikoze cyane undi waza akatwandikira inyajwi i nkuru y'umukono ninde ninde waza reburadiya uringwa utwandikire nawe inyajwi i nkuru y'umukono andika ushyikira Yeah.
ndaheta mwabibonye mwabibonye noneho mukurikire turebe uko twabigenje ndahereye mu murongo munini hagati mpetera iburyo gatoya ndamanuka ntambikira iburyo nanone ndazamuka ngeza kuri wa murongo ndongera ndamanuka shyiraho akarongo gahese njyana iburyo noneho tugiye kwandika inyajwi mu kirere dufatanyije dusubiremo murakoze cyane abanyeshuri beza rero ni nde waza akatwandikira inyajwi ku mujyi n'umukono ni nde waza akatwandikira inyajwi ku mujyi y'umukono yego ngwino Charite Charite naze akatwandikira inyajwi ku mujyi n'umukono ukwandikira inyajwi ku nduru y'umukono urandika ushyikira nta kibazo andika ahangaha arakoze cyane Charite mu muturabo yego kenya kwandikira inyajwi ku nduru y'umukono murakoze cyane tumaze noneho kwandika inyajwi u nduru y'umukono ninde wayitwandikira noneho mu ikayi yiwe buri wese nagerageze yandike inyajwi u nduru y'umukono mu ikayi ye wakoze cyane nawe wakoze cyane yego inyajwi u nduru y'umukono yego wakoze cyane wakoze nawe gerageza leta karongo ikamutegutse ubu nawe wakoze wakoze cyane wakoze cyane wakoze wakoze cyane yego yego wakoze yego nawe wakoze nawe wakoze kwandika inyajwi u nduru y'umukono twese twagerageje kwandika inyajwi u nduru y'umukono mwakoze cyane muri abana beza muri abana beza rero nk'uko tumaze kwandika inyajwi u nduru y'umukono tugiye noneho no kwandika inyajwi a nduru y'umukono cyane si beza iyi ni inyajwi a nkuru y'umukono y'umukono ngiye kumanika kano gapapuro hariya kugira ngo nayo mukomeze muyirebe ngaho dusome inyajwi a nkuru y'umukono dusubiremo inyajwi a
inyuguti nto inyuguti nkuru z'umukono tugiye naho kwandika inyuguti ntoya z'umukono ngaho nimwicare mukurikire tugiye guhera ku nyuguti ya i ntoya y'umukono murakurikiye yego tugiye kwandika inyuguti ya i ntoya y'umukono kwandika muri kano karongo gatoya ko mu ikayi yacu y'intozamukono murakurikiye turazamura akarongo tumanurireho diyeteri iburyo dushyireho akadomo banyeshuri beza noneho tugiye kwandika inyajwi y'intoya y'umukono mu kirere twongere niraza akakwandika inyajwi y'intoya y'umukono niraza akakwandika inyajwi y'intoya y'umukono yego ngwino twandikire kwandikira inyajwi y'intoya y'umukono andika mu ikayi y'intozamukono arakoze kugerageza ariko ntabwo arabishobora neza ninde waza akabikwereka neza kirisitera ngwino ubikwereke urakoze cyane genda wicare hanyuma ukurikire kugira ngo ubimenye neza kwandikira inyajwi y'intoya y'umukono arakoze cyane kristera noneho twese dufate amakayi yacu twandike inyajwi y'intoya y'umukono dufate amakayi yacu twandike inyajwi y'intoya y'umukono urakoze nibyo wakoze nawe wakoze cyane ahangaha washyizemo umwanya munini uzamura akarongo ukamanura n'ugahita ngaho subiramo ubigane inyajwi y'intoya y'umukono wakoze cyane nawe wakoze yego wakoze cyane yego yewe wakoze cyane jaride nawe wakoze cyane mu banyeshuri beza ni ukugenda neza ugafata wakoze yego baje ndebe yego nibyo yego nibyo twabimenye kwandika inyajwi y'intoya y'umukono twabimenye rwose noneho tugiye kwandika inyajwi ntoya y'umukono tugiye kwandika inyajwi ntoya y'umukono mukurikire mukurikire nayo tuyandika mu karongo gatoya nayo tuyandika mu karongo gatoya tuyandika mu karongo gatoya banyeshuri beza rero tugiye gufatanya kwandika iriya nyajwi ntoya mu ki mu mukono ngaho tuyandike mu kirere dusubiremo murakoze cyane ninde waza akakwandikira inyajwi ntoya y'umukono ninde yego ntabwo ukareme utwandikira inyajwi ntoya y'umukono arakoze cyane ninde waza akayitwandikira none imeze neza ninde atire banguka kwandikira inoze neza ntabwo murabimenya neza
Chiza chane. Chiza chane. Chiza chane kwa sababu wabikoze neza. Ino kusore raki. Wabikoze neza. Wabikoze neza. Wabikoze neza nawe. Nawe wabikoze neza chane. Yego rwose wabyanditse neza. Yego. Gerageza noneho wandika u neza nuko uzabona atarabona ukabayoboka ukongera ukazabura ukagaruka. Raha noneho ubijyane ijo. Nawe wabikoze neza. Yego nawe. Nawe wabikoze. Nawe wabikoze. Nawe wabikoze. Nawe wabikoze. Yego wakoze cyane. Inyajwi u twamenye kuyandika neza. Wakoze cyane. Yego reka twakoze cyane. Noneho tugiye nkuko twabigenje kwandika inyajwi u ntoya y'umukono. Tugiye noneho kwandika inyajwi a ntoya y'umukono. Subiremo. Wakoze cyane.